Nyuma y'aho ubuyobozi bw'Ubumwe Nyarwanda bw'abafite ubumuga bwo kutabona butangarije ko batewe impungenge z'uko ikigo cyigisha imyuga abafite ubumuga bwo kutabona cya Masaka gishobora kuzahagarika imirimo yacyo bitewe no kutabona inkunga ya leta ndetse no kudashyirwa mu bigo bigendera ku murongo wa WDA, Jerome Gasana, umuyobozi w'ikigo gishinzwe ubumenyingiro WDA, aratangaza ko nta busabe bwa RUB bigeze babona, bakaboneraho kubashishikariza kwandika basaba ko iri shuri ryafatwa nka rimwe mu mashuri yigisha amasomo y'ubumenyingiro ndetse n'imyuga, ndetse bakagirwa inama ku byo batuje kugira ngo n'amasomo batanga arusheho kugira ireme. Ntabwo turabona ubusabe bwabyo kugira ngo tumenye ibyo bafite, tumenye ibibura, tumenye n'ibyo twabashyiramo ingufu cyangwa twabongera ubushobozi. Ngira ngo wenda nitumara kubona ubusabe bwabyo niho tuzakora igenzura, tukaba twanabasura, noneho tukaba twabagira inama ibyo babura cyangwa n'ibyo bafite. Ubwo ubuyobozi bw'Ubumwe Nyarwanda bw'abafite ubumuga bwo kutabona bwaganiraga n'itangazamakuru, Musabyimana Jean Marie Vianney, umuyobozi w'ishuri ryigisha imyuga abafite ubumuga bwo kutabona rya Masaka, abarangije muri iri shuri bamaze kwiteza imbere, nyamara agaterwa ikibazo cy'uko iri shuri ari rimwe rukumbi mu Rwanda kandi abagenerwabikorwa bakaba bagenda biyongera uko umwaka utashye, ndetse n'inkunga yabo ikagenda isubira inyuma. Munsi imbuto zabyo tutangiye kuzibona, kuko turababwira ngo nimubareke bakore, hanyuma mubafashe. Nimumara kubafasha, ibyo bakoze nabi mubayobore, kuko wenda natwe ntabwo twabirangije 100%. Ikiba gisigaye ni uko agiye gukora practice mu muryango. Uyu munsi umuntu uvuye muri iki kigo niwe ushinga ishyirahamwe rigahama rya RUB. Dufite amashyirahamwe 56, ariko abantu bavuye ahangaha iyo bayoboye ayo mashyirahamwe, niyo mashyirahamwe yiteza imbere uyu munsi, ari kuba n'amakoperative. Bivuga ngo rero imbuto ziva muri iki kigo twatangiye natwe kuzisoroma. Kwemererwa gutangira kwigisha amasomo y'ubumenyingiro kandi ishuri runaka rikemererwa kugendera ku murongo wa WDA, nuko habanza kurebwa niba amasomo azajya atangwa muri iryo shuri azafasha Abanyarwanda ku isoko ry'umurimo, nk'uko Jerome Gasana, umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe amasomo y'ubumenyingiro WDA, akomeza abivuga. Icya mbere ni uko ugomba kuba ufite igitekerezo, ukakigeza mu karere, umushinga wawe wifuza kuba wakoreramo, noneho mu karere bakakugira inama cyangwa bakubwira ati: "Iki cyemezo cyawe ufite turabona ari cyiza." Noneho ukatwandikira, ariko binyuze mu karere. Noneho natwe ubwo dushyiraho ikipe igomba kuzagufasha kunonosora. Noneho icya mbere turabanza tukaguha icyemezo cyemeza ko umushinga wawe ujyanye na gahunda z'igihugu, ujyanye n'ibyo twifuza kuba twakwigisha, ijyanye n'iterambere rya TVET. Noneho ugasubirayo, noneho ukagenda ukanonosora neza umushinga, ariko twanakugiriye n'inama: ese ibyo uzigisha bizajyana n'iki? Ese abakozi cyangwa abanyeshuri ushaka ko nibarangiza kwiga bazahura n'ibiri ku isoko ry'umurimo? Noneho ibyo byose wamara kubyuzuza, yaba ibyerekeye n'inyubako, yaba ibyerekeranye n'amasomo uzigisha, ibyerekeye n'abarimu, yaba ibyerekeye n'ibikoresho, byarangira noneho ukagaruka ugasaba icyo twakwita icyemezo cyo gutangiza ishuri cyangwa accreditation. Noneho ubundi ku buryo ku mugaragaro, noneho ugatangira kwamamaza ibikorwa byawe. Igihe Leta y'u Rwanda ikomeje gahunda yo guteza imbere ubumenyi ndetse n'ubumenyingiro, ndetse no kongera umubare w'abakobwa biga imyuga, dore ko ukiri hasi, aho bari ku kigero cya 17.1%, kandi muri iki kigo cy'abafite ubumuga bwo kutabona umubare munini ukaba ari uw'igitsina gore. Nubwo abafite ubumuga bwo kutabona nta bufasha bwihariye bahabwa na WDA mu myigire y'imyuga, mu myigishirize ndetse n'imyigire y'imyuga, ngo basanzwe bakorana na Komisiyo y'Igihugu y'abafite ubumuga bwo kutabona. Gusa kubona inkunga ngo bisa n'ibigoye, nk'uko Gasana akomeza abivuga, dore ko ikigo cy'ubumenyingiro WDA gifasha amashuri menshi yigisha imyuga mu Rwanda hose, ariko kandi n'abafite ubumuga bwo kutabona bakabaye bafashwa binyuze mu kigo cyabo cya Masaka, nyuma yo kureba akamaro kagaragara cyagiriye abakinyuzemo.